Yes, bakunzi bari wacu TV mwiriwe neza uyu ni umwanya w'ikiganiro buri muntu n'imari aho turi kumwe hano n'umuhanzi utikoraho ari we wakubwira abakurikiye iki kiganiro Jaden Drapa amakuru yawe Amakuru ni meza cyane. ni ubwa mbere numvise umuraperi wivuga nkawe waba utakira pase waba uri umuririmbyi usigaye uhogoza Turarapa, turarapa. None kuki utivuze nk'umuraperi? Reka nongere nkubaze nti Jaden. Yes, watwibwira. Mpora ngukumbuye umunsi ku wundi simbimenyere umutima urakunyishyuza ntibaze igihe ngo uze nguheke muheke muhembe nguhe urukundo ukwiye mugire umwe rukumbi tubeho ntabye imbeho iyo nino nkukubikururambye urambagize nkutambagize uwo mutima wanjye itetera utuze ko ari wowe duhuje nk'ubuzima buwande nkundira ndangamira ntambira ngabira rwose nyibera iruhande ya Aha, Jaden, amakuru yawe rero. Meze fresh kabisa namahoro Jaden, waba ari iki kintu gishya kidasanzwe ufite muri iyi minsi, ikintu mbega uhagazeho urimo utegurira abantu bawe, dore ko umaze igihe kinini utagaragara mu ruhando rwa muzika. mbaza n'indirimbo yitwa Ibaze indirimbo yitwa Ibaze, Ibaze ya Ibaze iragira iti. indirimbo Ibaze iragira iti rwacu si gereza mwiza wanjye tuza nyeganyega icyo nkeneye ni ukuri niyere kuko uri mwarinze aho nari udahari rwawe nuru yanjye mama shenge ndi nshenge udahari sinabaho sinakira ubu buroho wowe wankoze kuri roho untura iyo mu roho mbera mutima w'urugo ibintu nk'ibyo None Jaden, ko numva hip hop yawe irimo ibintu by'urukundo kandi mperuka abaraperi n'abantu bahogoza baririmba iby'urukundo batahuza, bimeze bite? Mperuka numva ngo bamwe ni abarapa abandi ni amapede, bimeze bite wowe ko numva uri muririmba ibintu by'urukundo, waba uri umupede cyangwa uri babiloni? Wagenda umurasta kandi abarasta turangwa n'urukundo n'amahoro Uri umurasta? cyane rwose Ibyo nibyo biranga umurasta. amahoro n'urukundo Ariko hari abandi bafata barasta uko babashaka bakabavuga uko bashaka. Ese wowe ubyumva ute? aba bafata uko bashaka nawe ubwo ngubwo nyine baba bagoye ariko abarasta ni abanyamahoro barangwa n'urukundo n'amahoro nta kindi None Jaden, abantu benshi ndumva baguheruka uri muri kaminuza y'u Rwanda hano i Huye. Yego. Ubuse muri iyi minsi none urabarizwa he? Waba warasoje amasomo cyangwa uracyari ku masomo? Aya masomo nayavuyemo 2018. Hanyuma muri filime ho waba uhugiye mu yihe filime? Ndi gukora filime yitwa The Virus, ni TV series. Ni TV series, nyinamo nitwa Umugabo Ruhaya. Ruhaya, haha, Ruhaya rero haba ari yaba ari nka yihe sene wakinnye muri iyo filime? Sene uvuga uti sene narayikinnye koko, iyi ngiyi izemeza abantu. Sene nakinnyemo ni nyinshi cyane ariko sene nshimishije ni sene nahaga umwana ibiyobyabwenge. Sene wahaga umwana ibiyobyabwenge. Yego. Iyo sene watunyurizaho gake ukagitingaho gake tukareba ukereka abakunzi bawe n'abakunzi ba filime muri rusange uko iyo sene waba warayitwayemo. Ndukuranye hano ushaka. Hari impamvu. Mizolo. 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 Ndavuga ipinga, ipeso, mula, mani, ikimba, akantu, ikwatasha. Ibyo nabyo. Hanyuma Ruhaya nyuma y'iyo sene. Niyi sene yindi yaba yaragukomye muri za mvugo zigezweho muri iyi minsi ngo ni ugukoma? Niyi sene yindi yaba yaragukomye? Sene wambaza ngo uracyafite ibiyobyabwenge sha? Uracyafata ibiyobyabwenge? Urasiho kubifata no kwikanga. Bivuze ngo bitabifasha ubusinziri. Umuntu arabifata kugira ngo mvare muri swing. Si byiza niba ntacyo bigutwaye uzabireke. Bimfasha ku medita fresh. Uwo ni umukinnyi ntabwo ari we jyewe. Jyewe nta biyobyabwenge mfata. Mbega muri make Ruhaya aba ari umushyi.
Eruhaya ni umushyi wa Danje. Eh no kuvuga ngo aha muri aka kanya ntabwo turi kumwe na Ruhaya, turi kumwe na Jayden. Uyu munsi ni Jayden the rapper. Igihe tuzatugeze kuri filime The Virus tuzaba turi kumwe na Ruhaya original. Ruhaya wa nyawe. Eh reka noneho dusimbuke gato. Ariko buriya ngo kuvuga no gutaruka Ruhaya. Ubwo noneho muri aka kanya ngo Ruhaya twamuvuyeho. Jayden. Yes. Yeah. Reka tugaruke muri muzika cyane ko ari abantu bakuzi mu muzika yawe. Warayitangiye ryari? Waba warayitangiye mu wuhe mwaka? Natangiye umuziki muri 2010 irangira, ariko mbigira nk'umwuga muri 2014 nje kwiga muri Kaminuza Nkuru y'u Rwanda ishami rya Huye muri UR Huye campus. Hanyuma noneho ubigize umwuga wabikuhuza gute n'amasomo muri kaminuza? Ni ibintu byoroshye kuko urumva amasomo kwiga n'umuziki ni ibintu bibiri bitandukanye. Nta nubwo urumva kuba bitandukanye ubwabyo ntabwo bigomba guhura, nta cyabangamira ikindi, ko buri kimwe kigira igihe cyacyo. Niba ari ukwiga nyine ni amasaha yo kwiga, niba ari ukwidagadura ni igihe cyo kwidagadura. Urumva ntabwo wakubuza imyidagaduro n'amasomo, buri kimwe kigira umwanya wacyo. Rero ukabimanajinga, umuntu yari mukuru avuga afite uburyo atwaramo ibintu bye. Yes. Nibyo biba ari bikuru. N'ibintu bye biba ari bikuru. Urumva ibintu bye mvuga ni ibitekerezo mbere na mbere, ibitekerezo bye biba bikuze. Nawe ubwo aba ari mukuru urumva experience umuntu aba afite mu buzima ntabwo iba ari ntoya. Muri make biba bikubiye. Birakubiye fo. Waba umaze gukora nk'indirimbo zingahe? Indirimbo zanjye ku giti cyanjye ni indirimbo zirimo eshanu. Izawe ku giti cyawe, hanyuma izo ufatanyije n'abandi? Ni nyinshi, ni nyinshi. Ntabwo nazibuka umubare. Ntabwo wazibuka umubare? Ntabwo nazibuka. Ubu muri make izo ubara ni izawe bwite wakoze wenyine ku giti cyawe? Ni eshanu. Eshanu. Ukaba ufite videwo zingahe? Video zigeze nko mu 8 ndibaza. Nta nubwo woroshye. Oya, ntabwo noroshye. Video ya mbere waba warayikoze ryari? Yaba yarakozwe nande? Video ya mbere nayikoze 2012 iri kurangira 2013, ikorwa n'umugabo witwa Santa Pro. Santa Pro. Santa Pro. Ya. Iyo ndirimbo yitwa ngo iki? Iyo ndirimbo yitwa Igicucu cy'urupfu. Waduhaho freestyle gato akapera. Ndavuga ngo ntabwo ndi kwibuka neza. Ntabwo yibuka? Ntabwo nyibuka kabisa. Ariko ndaza kwibuka, ndaza kwibuka nta kibazo. Ni ukuvuga ngo uri umuhanzi, ariko igihe kiragera ukibagirwa ibihangano byawe. Cyane umuntu arabyibagirwa kubera ukuntu ari byinshi no kumara igihe umuntu atabyumva. Urumva indirimbo twarikodinze muri 2011, kandi urumva imyaka ibaye 12, ariko ndaza kwibuka. Ndavuga ngo ntabwo nyibuka neza, ndaza kwibuka ariko ndaza kubaha freestyle nta rimwe. Use muri uyu mwanya indi ndirimbo yenda waba wibuka ni iyihe? Indirimbo ya hafi cyangwa iyo nibuka? Ndazi inyinshi ndazibuka. Yenda nko mu ndirimbo ushobora kuba warakoze zikanakora ku mitima y'abakunzi bawe. Yitwa Singikunda Ukundi. Nayo se waba utayibuka cyangwa yo wagerageza ukayibuka? Ndayibuka, ndayibuka. Singikunda Ukundi abantu benshi bayikunze batazi ko ari n'iyanjye. Yes. Iravuga ngo warankundaga nirangaraho unsaba ko tubana sinabyitaho, iby'agaciro ubimenya biciyeho, wankuye mu mbeho sinasobanukirwa, umpa ibyawe byose sinanyurwa, ni kenshi wampanaga nigira indakorwa, ndagarutse garukanye umutima wicuza, narahemutse mu buzima nkubabaza, nkurakaza ngarukira mbabarira, nagiye kure yawe icyizere kirashira, dupanga iby'ubukwe amarira ntijya, urabwiza bw'amamihorere sinzongera, bya bihe bigoranye bakwiruka nk'inyuma, warabaretse bose unshyira mu mutima, ubu nabaye undi nahindutse ukundi, ubwo wantaye sinzakunda ukundi. None iyo ndirimbo wayikoze ari umuntu ubwira cyangwa ni true story? Ubwo se umuntu byatangiye gute birangira bite Jayden? Sinzi niba kumuvugaho ari ngombwa, ariko ni umuntu twakundanyeho imyaka igera muri itandatu. Twakundanye imyaka igera muri itandatu,
ansaba ko nanjye bwa ngasaba ko turongorana nsaba ko murongora kumurongora mu buhe buryo dukora ubukwe ubwo se warufite imyaka ingahe nari mukuru mwana ese urabona mfite imyaka ingahe urabona mfite imyaka ingahe wowe aho ibyo imyaka tubyihora ariko icyo mbona gusa niba uvuye mu ishuri mu kanya gashize ariko humura nawe urimo urakura ndi gukura byatari byaje kurangira rero nyine ubuzima butemewe ko tubana ndamureka aragenda ariko umuntu azi kumuha agaciro n'undi yari afite twapfuye ubushobozi no kuba nta kintu wari uriho aya nari nkubiswe urumva umunyeshuri kwiyangaje kujya gushaka umugore ukabivanga n'amasomo yari ibindi kandi urumva ari ukuntu igitsina gore kigira puresha urumva nk'umukobwa mungana akeneye ko mushakana abizi neza ko nta n'akantu akavuga ngo niyo haba hasi nzaharara ariko ntatekereza ubuzima agiye kuzamo rimwe na rimwe hari igihe ikintu twita urukundo kiduhumisha kitugira impumyi ugafata urwo wita urukundo ariko ntureba ubuzima ugiye kubanamo n'uwo muntu urumva niba ari kudepana kuri buruse 2025 azatunga umugore agure modire agira ati ntabwo bibaho akoze washinze 2015 yivangemo n'umwana ariko ngubu noneho ashaka kubwira ati ese ko nari nkigutegereje kandi ko nagukundaga kubizi wabigenze ute noneho uri kuvuga umushyashya cyangwa abaye uwo nguwo waguhatirizaga ngo mubane agarutse akakubwira ati dore narihanganye nari nkigutegereje wabyitwara mute nabwiye ko ino ndirimbo ni true story ababizi barabizi ntabwo yarashatse yaranabyamaze kubyara ishobora kuba agiye no kubyara gatatu murumva umuntu umaze imyaka 7 arongowe ntabwo ari igihe gitoya amaze imyaka 7 arongowe ndamwubaha nakomeze yubakira urugo rwe nta kibazo none nabizi ubutumwa buzamugeraho wowe se urateganya kuba nawe warongora ryari ubundi kurongora ngewe ntabwo ari vuba kubera ko iwacu ntabwo ari ino iwacu ni mu ijuru hamwe aho abagore beza turi ku isi ya mungu ni ukuvuga ngo we witeguye gushaka umugore wageze mu ijuru hamwe hari abagore beza abagore hari abo batuzigamiye abo ni bo ushaka abo ku isi ntabwo bashaka abo ku isi wapi abo ku isi nta gahunda bafite turabigira gute se mu kanyarwanda aho nzarongora humura aho nzarongora arahari n'itonde nawe na ni ukuvuga ngo ufite gahunda ariko ntabwo urabona uwo muhuje gahunda aho duhuje duhuje se buriya nzabimenya naza ni iki noneho uhugiyeho muri iyi minsi mu bijyanye n'ubuhanzi bwawe ntabwo nigeze mpagarara nk'uko nabikubwiye mpugiye mu muziki n'ubundi mpugiye mu muziki mpugiye muri filime mpugiye mu kwidagadura n'urubyiruko n'abajene batandukanye urumva niba nk'ubu mfite indirimbo nshyashya nakubwiraga dukeneyemo abantu tugomba gukorana nabo dukeneyemo abajene ariko urumva niba ubu ngubu umuziki urahenze twatangiye umuziki nta mafaranga arimo ariko ubu ngubu aho bigeze noneho umuziki uri mu kintu cyaba akazi ndetse kigatunga abantu benshi ingero ni nyinshi zirahari bibe abawutunganya ubwo ni abaproducer ku ba audio cyangwa se amavideo bimaze kuba akazi bibe abaririmba bibe abacuranga bibe ababyina bibe abafashionista ni ikintu kimaze kuba akazi urumva rero tugomba kwigira seriye urumva hanyuma ko tuzi neza ko gukora umuziki bihenze gutangira ukora audio ukatangira utegura indirimbo ukandika ukazajya muri studio ukarikodinga ukaza nyuma yo kurikodinga indirimbo ukayikorera poromosiyo nyuma ya poromosiyo hazamo videwo mbega hazamo ibintu bitandukanye ese ibyo bintu babasha kubikora gute ni gute ubihuza ubushobozi burahari nta kibazo buhagaze neza ubushobozi bwo ni hafi ya ntabwo kuko urumva umuntu nyine mu kinyarwanda niwe wavuga ngo inkingi imwe ntigera inzu inkingi imwe ntigera inzu bivuze iki urumva niba nigiye nyine nkaba nshobora gukora wendi audio aho gukora video biba ari ibintu bihenze video irahenze kandi urumva audio ntabwo umuntu agipfa kubona radiyo gushyiraho igihangano cye ngo babe bagukina n'uwagukina ntiyagukina kabiri gatatu nta kintu uramuha rero audio yo wenda umuntu ayikora ko ntabwo ihenze cyane ariko video burya
ni nawe inagera kure kuruta audio. Ehe. Urumva video iyo ije cyangwa se yamashusho iyaje yongera agaciro k'igihangano. Bika ukabasha no kuba wabisakaza ku bantu benshi batandukanye kuri za mbuga nkoranyambaga harimo za Facebook, harimo za Instagram, harimo za TikTok, harimo ibintu byinshi bitandukanye. Na YouTube nayo irakora. Ariko urumva rero niba bwa bushobozi budahari ko umuntu yakora amashusho, urumva biracyagoranye, ruracyari urugamba no kurwana. Hanyuma waruvuze ngo nta muntu wagukinira indirimbo inshimwe cyangwa se yana ikintu na rimwe ntiyarenza kabiri. Ese ubona icyaba kituma izo ndirimbo batazikina ari iki? Icyo kibazo nawe ujya uhura nacyo, indirimbo zawe ntaho zumvikana cyangwa zifite aho zumvikana? Mu magitu yabanjemo barazumva. Urumva hari ukuntu tumaze igihe kinini mu muziki, hari ukuntu ukora umuziki, hari ukuntu ukora indirimbo ukayiha abajama bawe nk'aba Alex n'abandi bakayumva nabo bakayiha abajama babo. Ariko se noneho nicyo tuba dukeneye mu by'ukuri. Urumva iyo ufite igihangano wacyanditse wakirikodinze, icyo gihe indirimbo iba ari iyawe. Ariko iyo indirimbo imaze kujya hanze, icyo gihe noneho iba ibaye iya rubanda, sibyo? Rero indirimbo biragoye kugira ngo radiyo izagukine kabiri gatatu ngira kubwiraga rimwe na rimwe, wenda baragukina ariko si ibya buri gihe. No gukinnye rimwe hari igihe yumva ko yandirimbo ari nziza ikeneye promosiyo, ariko hakaba hari akandi kantu kagomba kuyipushinga, kagomba kuyisunika. None se uramutse ako kantu utagahaye umuntu uyisunika, ese wishyuye kuri radiyo? N'ubundi ko uri muri business ntabwo radiyo wakwishyura bakaguhana, ese yuko wishyuye bakayamamaza utiriwe uca ku ruhande ngo ujye kureba ubwo igufashamo? Icyo ni igitekerezo cyiza, ariko sinzi niba ari ahantu hose bikorwa, kuko urumva n'ubundi ari ibyishyurwa icyo gihe mwamwinjiye muri business, sibyo? Mwamwinjiye muri business ari nk'uko wajyana itangazo rindi kwamamaza ibikorwa byawe, wenda uradoda, ucuruza ibi n'ibi n'ibi bitandukanye. Ibyo bintu biramutse bikozwe kuko nk'uko ubivuga, umuziki wawe kuri uru rwego uriho ukagera ku rundi rwego rwiza rushimishije. Kuko icyo gihe noneho waba ugiye guhabwa agaciro, umuhanzi yaba agiye guhabwa agaciro, igihangano cyaba kigiye guhabwa agaciro ku buryo gitangira kikabyara umusaruro.